Imuruza nizo si ku baturage batuye mu murenge wa Gatenga umudugudu wa Jambere akagari ka Karamba aho bakomeje gutabariza umwana w'imyaka 15 watewe inda n'umusore witwa twagira mu nguse Cedric ikigeretse kuri ubu uyu musore akaba arimo arahatira umwana kuba yakuramo inda akaba ari bo bahera basaba ko bakagombye kugira igikorwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya we ngo bihereranye umwana bashiki w'umuhungu aramubwiye ati twebwe na nta bushobozi dufite bwo kuba twakubyaza cyangwa twabana na kazarugendana niba abandi birirwa bagenda nzamatora nyine badatuye birirwa bimuka bagenda bo baratuye urumva nyine nicyo kibazo gihari umwana watewe indara hari umwana w'imyaka 15 yigaga mu wa gatandatu primaire ejo wundi yakoze cya leta nabwo baje kumufata ku ngufu kwera baje kumufata nyine imodoka iturutse ku ishuri bamubajije ati umwana ari hehe baza kumufata ku ngufu yanze kujya ku ishuri kubera ikibazo kinda urumva nawe arahangayitse kandi nawe arabangamye cyane ari degembya mama we ngo nimutwara sibo muri make arasigikiwe nta muntu wamufata hari ngo asobanure impamvu eko kijyanye n'ubutabera umwana mwumvano numwe nk'abatu nge numva rwose nasaba ribu ko yadukurikiranira ikibazo cy'uyu mwana kuko uyu mwana afite imyaka 15 ntabwo yemerewe gutwara inda cyangwa kubyara rwose ribu rwose ikora akazi kayo kuri uno mwana nge nicyo nasaba uyu mwana watewe inda nge mfite impungenge cyane impungenge mfite dushobora kuba umwana kandi tukabura n'uwatwite niba abantu bamuteye inda bamusaba ko inda bayikuramo umwana w'imyaka 15 arakuramo inda arabaho ntagashobora kuba wayimuteye arahari idigenze nta kintu amumariye nta kintu amufasha ubwo byararangiye kuba yaranze kuyikuramo ngo byarangiye gutyo ahubwo we ngo yicara amubwira ngo ni gute twabyarana nawe muserana karago twebwe turi abantu ibihumbi bibiri by'amafaranga y'u Rwanda nibyo byatumye umusore atera uyu mwana w'imyaka 15 inda nk'uko abisobanura twe nta kuntu twadufite nta bushobozi twadufite nambwira ko icyo ndi bushaka ari bukime nemera kubonana nawe aguteye inda ya mama ibihumbi bibiri byo kuza gukoresha mu rugo indi ifite amezi atatu iwabo bakimara kumenya nyine ko ntwite bambwiye yuko nta kuntu umuhungu wabo yabyanana n'abantu babunze uturago ngewe baza kunsaba nyine ko bampa ibihumbi 50 nkayikuramo ndabwira ati inzu iracyari ntoya ifite ukwezi arye yanyica ikahampitana ntabwo nabikora nambwira ati rero niba utemeye kuyikuramo umuhungu wacu muzavugana ariko umwana yavutse amurebe ngo tumushyire mama amenye ko ari uwacu mama niwe uzi kureba ngo ubwoko bwacu ndabwira ati nimba zikazamfasha nyine umwana yavutse nzarindira ubwo mfashe umwana yavutse cyangwa ubuyobozi buzaza baragenda nyine bambwira ati kuvanze kuyikuramo nawe uzaturuka nk'uko twakwirutse yitwa twagira mu buse Cedric ubwo twateguraga iyi nkuru tuba twagerageje kuvugisha ubuyobozi bwe aribwo bwose burebwa n'iki kibazo kucyo baba bagiye gufasha uyu mwana kugira ngo ashobore kuba yabasha kurenganurwa tuvugana n'umusigire w'urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB kuri telefone ngendanwa atubwira ko ikibazo twakabaye tukimwohereza ku butumwa bugufi ibyo twaje kubikora twongeye kumuhamagara niyongeye kutwitaba iyi nkuru tukaba tuzagomba kuyikurikirana kugira ngo uyu mwana ashobore kuba yahabwa uburenganzira n'inzego zirebwa n'iki kibazo aba bavandimwe batandatu bavukaga ku musaza witwa Ruseke mu murenge wa Kabatwa w'akarere ka Nyabihu baravuga kumwe muri bo witwa Nshizirungu Pierre Claver yabanye disambu y'umuryango akoresheje impapuro mpimbano ndetse bakanashimangira ko iki kibazo cyagiye kizamo ruswa n'akarengane mu manza zose bagiye baburana mu kiganiro twagiranye n'uwitwa Musabyimana Maritini uvuga mu izina ry'aba bavandimwe be duruka asobanura ku karengane bahuye nako mu nzego zose z'ubutabera banyuzemo ikibazo dufite ni ikibazo cy'akarengane twakorewe na mukuru wacu witwa Nshizirungu Pierre Claver watwibye isambu y'umuryango twasigiwe n'ababyeyi aho yakoresheje inyandiko mpimbano mu manza mu gukoresha inyandiko mpimbano byatangiye mu rubanza aho yarigaga data umusitari umwe ngo yamwambuye nyuma urukiko ruza kumuha isambu yose ataregeye icyo akarengane kaba katangiriye ubwo ngubwo nyuma nako karengane kakimara kuba kabaye 9-2 Nshizirungu yaje gushyira ubwenge kugihasanga yarahemukiye umuryango araza asaba imbabazi ku buryo umubyeyi wa nyuma yitabye Imana muri 1998 ariwe Ruseke Nshizirungu yahamagaje umuryango mugari n'abaturanyi iyo sambu barayitugabanya ndetse na ubwe yarasinye tumaze kugabana hano muri 1999 bibaye muri 2006 twaje gutungurwa nuko yongeye kwisubiraho imigabane yacu twese twari dufite mu isambu dusanga yayihinze twahise tuyambaza inkiko
ariko twagera mu rukiko twanabereka ko yakoresha inyandiko mpimbano bikadupfira ubusa. Tumaze kubona ko akomeje gukoresha inyandiko mpimbano, twagiye kuregera abo bugenza cyaha mu manza penali. Icyaha cyaramuhamye ndetse bamufunga imyaka ibiri, ya myaka y'igifungo arayirangiza. Ariko mu gihe yari agifunzwe twaje gutungurwa nuko twabonye mwishwa wacu w'umunyamategeko witwa Nsabimana Jean Damascene yaje kuregera Nshizirungu avuga ngo twakoresha irangiza rubanza ku mutungo we bwite. Icyo gihe aturega turi batandatu, twese turitaba n'umuhesha w'inkiko tugaragariza urukiko ko Nshizirungu yakoresheje inyandiko mpimbano, ndetse hari n'icyangombwa cy'ubutaka twari twaratanze ivuguruza makuru ku isambu ko kitagomba gusohoka ariko akoresha amanyanga kirasohoka. Urukiko nabyo turakimurega, urukiko rumuhamya ko gukoresha inyandiko mpimbano yari yakoresheje mbere yari kinamufunze no kwihesha icyangombwa mu buryo bw'uburiganya, bamukatira imyaka 5 n'amezi 6. Mu gutesha agaciro irangiza rubanza ry'urubanza atabayemo byabimenyetso twababwiye aricyo cyakontara mpimbano ndetse n'inyandiko mpimbano yari mufunze mu rukiko yanarenza yitsindiraho. Twari batandatu n'umuhesha w'inkiko tujuririra icyemezo. Tukijuririye twaje gutungurwa nuko mu rukiko rwisumbuye rwa Rubavu imyanzuro yagiye gusohoka igasohoka bene mama uko ari batandatu n'umuhesha w'inkiko babakuyemo bagaragaza ko ari njyewe gusa uri kuburana na Nshizirungu. Ibyo nkabibonamo akarengane kuko isambu iburanwa ni iy'umuryango, twese buri mwana afitemo umugabane. Nkibaza impamvu ari njye urukiko rwashatse gusigarana kandi nabo bene mama bose twarajanaga mu rukiko tukaburanira hamwe, tukabwira inkiko tuti noneho uretse iranyandiko mpimbano yonyine imufunze anariyo avuga ngo imutungishije isambu, mube mwamubaza ikindi kintu atungishije iyo sambu. Ntibakabyirengagiza, tukababaza niba yabereka niba yarayiguze se, niba yarayihawe impano akagaragaza aho yayiherewe, ahubwo tugatungurwa nuko ibyo twavugiye mu rukiko nta na kimwe gisohoka mu myanzuro. Icyo kintu rero kikagaragaza ko mu by'ukuri hakoramo ikintu cya ruswa. Tubabazwa nuko n'urukiko ubwarwo rwavuze ngo akarengane barakabona, bamwe ngo urukiko rwadukoreye amakosa ngo ariko ntarakarengane. Tukibaza tutese amakosa umucamanza akora ahanirwa uwarenganijwe, ni gute babona ko twaba twareze turi batandatu hagasigara umwe no muri sisitemu birimo bakavuga ngo ni ikosa ariko ntarakarengane. Nyuma yo kudahabwa ubutabera mu nkiko zose banyuzemo ngo iki kibazo cy'akarengane kabo bakigejeje ku rwego rw'umuvunyi, aho basaba ku rwego rw'umuvunyi rwasuzuma akarengane bahuye nako mu nkiko kugira ngo barenganurwe. Nkasaba nk'urwego rw'umuvunyi ndetse na perezida w'urukiko rw'ikirenga ko bahagarika byihuse irangizwa ry'izo manza zikirimo akarengane, ahubwo ako karengane kagaragarira buri wese kagasuzumwa neza. Mu gushaka kumenya icyo Nshizirungu Pierre Claver avuga ku bijyanye n'imivugaho byo kuriganya abavandimwe be akoresheje impapuro mpimbano, twagezewe mu rugo maze tuhasanga umugore we n'abana. Uyu mugore utashatse kuvugana n'itangazamakuru mu magambo ye bwite yaduhakaniye ku mugabo w'adahari, yemwe tumusabye na nimero ya telefoni ngo tumuvugishe, aduhakanira ko nta telefoni umugabo watunze. Bamwe mu baturage bazi neza imiterere y'iki kibazo nabo baremeza ko uyu muryango utahawe ubutabera nyabwo mu nkiko, aho nabo basaba ku rwego rw'umuvunyi rwakwinjira muri iki kibazo kugira ngo uyu muryango urenganurwe. Nta butabera bwigeze bubamo ahubwo habaye mu burenganya bushingiye kuri ruswa. Umuntu bakamufungira impapuro mpimbano yakoresheje mu iburana, bamara kumufunga bakongera ngo bamureze ngo barasinzwe kandi bazi ko bamufungiye ko akoresha impapuro mpimbano. Urwego rw'umuvunyi rubigiyemo hamwe na perezida wa repubulika cyakemuka rwose, abahungu bakabona n'abashyikiye babo bakagabana iyo sambu. Mu gushaka kumenya icyo urwego rw'umuvunyi rugiye gukora kuri iki kibazo, twavuganye n'umuvunyi wungirije ushinzwe kurwanya ruswa n'akarengane Bwana Mukama Abbas, maze avuga ko iki kibazo cyabagezeho bagiye gusuzuma ku karengane bashingiye kumenyetso byagaragajwe, hanyuma babifateho umwanzuro. Yakitugejejeho bipfa kuba gusa bitarenze ukwezi kumwe yaramaze gutsindwa
byumvikanye rusho gukora assessment bijyanye n'ibimenyetso agaragaje agaragaza ko yagiriwe akarengane n'abantu bamutwaye isambuye hamwe n'impapuro n'impano yagaragaje natwe rero icyo gihe timu yacu iricara igakora assessment ikareba niba ibyo uvuga kuko ari byo bakareba impamvu wagaragaje wenda zititaweho mu rukiko twabona bifite ishingiro akariho twandikiye urukiko rw'ikirenga tugaragaza akarengane mu muturage ugiye dusaba yuko rwasubirishwamo nabo n'urukiko rw'inganda rurukica ntabwo ari utamaze na rurukica rugashyiraho timu yarwo bagashimira ku byo twanditse dushimya kuri assessment twakoze kuri ibyo umuturage tugaragaza yagaragaza ko arengane rwasanga kuko ibyo twanditse bifite ukuri ubwo urukiko rw'inganda cibyatsi afata icyemezo cy'uko rwasubirwamo ariko yamaze kubona kuko koko niba koko harimo akarengane icyo gibaha urundi rukiko atari rwarukiye kugira ngo bongere baburane. Ibibazo by'amakimbirane ashingiye ku mitungo n'amasambu bikunze kumvikana mu miryango imwe n'imwe ndetse hari nubwo bigenda bifata indi ntera aho inzego zibishinzwe zigifite umukoro wo kubikumira ndetse no kubirandura burundu. Gaston Nirembere, BTN TV.